青森社。ご神体やすわ、わらんばんばやん、でせなるちらんさんたまりこっこぼか、あうちゃせほせばくりりもふえろ。やすわ、やわやす。いや、やわやすわ、わらんばんばやん、うちゃせぼぼか、でどさんがわこぼか、ふらんばやか。Yeah, we're welcome.
Ndahanura, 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 ndahanura
Jesucristo. Aleluya. Arambira ati yawe mwana w'umuntu, ayo magufa n'inzu ya Isiraheli, kuko bashizemo ibyiringiro bakavuga ngo amagufa yacu arumye. Arambira ati genda ubabwire ati Yeah.
Just go, you won't just go. Only take a cool your home.
imana usirinde kuzuzugura kuko imana wasenze ikakugirira neza nawe niyari gusenga ngumutize igisuzugura iwasha kumuhagurutsa ku ntebe yitwa icyavu ikamuteza intambwe maze ubundi ikamwinjiza imbere ubundi akariri bangombanye imana zigutabara agitegereje imana usirinde kuko imana wasenze ikakugirira neza nawe niyari gusenga ngumukize ibasha kumuhagurutsa ku ntebe yitwa icyavu ikamuteza intambwe maze ubundi ikamwinjiza imbere ubundi akariri bangombanye imana izigutabara
wanje cyangwa nitabagiye be mami tusobanurire ndasakuca nimwe Yesu bwo yagendaga ariko umwana w'igishwa be ageze mu nzira bahura n'uwavutse ari inkumyi maze wabaza Yesu ati mbese kuki ari inkumyi mbese ni icyaha cye cyangwa nitabagiye be mami tusobanurire mbese kuki ari inkumyi Oya na kaija, hari tumye wambaru usa, ahuga nukujira
Yeah.
kwibuka kariya yabambitse uzamura mbogo tuye icyubahiro kuko yatugiriye neza imana yacu turayishimye abashimwa yesu imana we turayishimye turayishimye shamba turayishimye turayishimye Ukubitika mu ijuru na munyeshuru urangiza
Imana ikomeye cyane
imana urangiza imana yigitanga yije tukaba umuntu nagukene inkunga zawe kuko imana urashoboye imana urashoboye iyo yubaka ikakomera inategeka ariko yagutera intebe maze ukicara ukegama yakananjya n'ihimba maze maze yicinya kabiri kuko imana urashoboye imana urashoboye haleluya imana urashoboye Yeah.
Hallelujah.